Nyine ugiye kudushyira kuri eshatu. Mubwira ariko. Nyamurasa. Nyamurasa TV. Nyamurasa byonyine. Ngaho uvugaga ishumi. Biracanye Nyamurasa, okay. Bavandimwe rero, abatuye ku migabane ine y'isi, muri Amerika, muri Aziya, i Burayi, muri East Africa, turi kuri TV yitwa Nyamurasa TV. Niyo umwana wo mu muhima utaratera imbere akeneye mikoro, akeneye iki, afite ibibazo nk'ibya nyina wa Bizuru, mugerageze mumufashe. Ndi kumwe n'umuraperi nawe, watwibwira. Njyewe abantu baranzi cyane, banyita Rwaruhanzi. Rwaruhanzi. Rwaruhanzi w'isi nijoro. Waduha kaperu? Kaperu? Nsomye twumve niba naguha kaperu. Akiza. Bamwe ku harya bakwita kabananga. Inzoga y'abakuru. Inzoga y'abakuru. Abakuru ariko batameze neza, kuko ino nzoga njye ntabwo. Si urwagwa se uri kunywa? Urwagwa, umuntu w'umusitari bro. Ibyo ntacyo bitwaye. Ariko urwagwa ni urw'akabanga. Muvandimwe Tiger, uzi ko nkwamamariza Bruce Melody n'urwambereye ikinyusi, duhuye n'umwana w'umuhanzi mushyashya. Reka duhe imirongo, twumve ko twabasha kuba manager wiwe. Duhe imirongo. Umwana w'imihanda natana nazagara ahura kusha za karere zibisigara inganja naranambe habanza no kwikanya iminsi umubura munini afite ikibara yabwirirwa ntiyaburara kwibara itara inzira nyura umwita mbitse kumena itara marine nyayo ubundi nta muntu n'umwe ukihaba ihora ku mucyo nk'umwana wa Donald Trump igitotsi ahagifatiye ni hamudikira mana abana b'imihanda turagusaba manura marayika zadutesha inzara n'igihugu street baradutambikana twahaze rega guhora batwirukankana guhora mudufunga sibyo biduhindura sinaburara mbona banditse ikabutura sinagageka. Tujya kuyana. Niwe wanywaye telefone, niwe wanywaye telefone, ko telefone nta n'ubwo ngo amakabutura ntitwayanika. Yahita ajya kuyanura. Niwe wambara amapantaro. Nta n'ubwo ko wanywaye telefone ntabwo. Mbese uwo mwana ejo muhema ni rwaruhanzi bro mwana twashide mbega. Ntabwo nawe wigira umuhanzi. Njye ndi umuhanzi. Bantu umaze kuvuga ngo ntabwo twakwandika amakabutura mubaye. Njye wakanika ikabutura ntaburaye bro, njye se mvukana nawe. Aho uzi ko bya bintu nta mikino biri mu mazi, ni ukuvuga ngo telefone yagiye n'amakabutura ntitwayanika. Kandi wambaye ipantaro. Aho uzi ko bya bintu biri serious. Komeza, komeza ariko. Njye ntabwo naburara mbona mwanditse ikabutura, urumva? Mujye. Kuwa gatanu mu gitondo. Mujye umva mbwire, buretse ibi bwawe bivumba gatoya karubaye garafure ibi mbivuyemo mukatizisha mukatiza. Kare kava mu biki? Nakumvishe uno mujene abafana ba The Ben bose ikintu mbaziho bakunda amafaranga, nta mufana wa The Ben. Wese udakunze amafaranga waba wute? Umufana wese. Amafaranga niyo atunze abantu. Mudugudu mvuye kumuranda ndamubura nawe yisindiye ntabwo arafungura akabari, noneho ubu birangiye ngiye kuririmba. Kuva navuka nanzi ko umuntu wese ufite inda ari umukire. Wanjye igihe tuba dufite ibibazo. Kabananga ariko yatunze amafaranga menshi. Numvaga aba ari umukire. Ariko nari afite nubwo yaje gushira. Wari uyafite yaje gushira. Ariko aka gahinja ni akahesha, aka ni ak'umwima ni ako kwana. Ntabwo ndi ukumuhima. Naho kavinimwe na wa mwana umwe wigize umuhanzi. Hagati muri nawe nane. Uruvinimwe na Manuel hariya kuri Tuguma wa wundi ugize umuhanzi yitwa nde? Uwe? Uyu mwana wo kwa Manuel hano kwa Mapepu ugize umuhanzi unywa itabi ryinshi yitwa nde? Uwo ngo baramufunga wowe. Uyu mwana wa hano ngaha. Rupfu. N'uwo nguwo nyine w'igikara umeze nkawe yitwa nde sha? Uwo hano kwa Manuel. Fisto. Ufite na muvandimwe ucuruza inkweto hano. Fisito. Ni Fisito. Ni Fisito uyu, niba vinimwe na Fisito ra. Bavindimwe aya baranasa. Niba vinimwe na Fisito muvande, uyu ni uwo kwandisa. Njyewe urabona mfite ijisho nk'irya Kristo bro. Ariko uramuzi? Njye ndeba nka Bakame. Imeze nk'irya Burisa. Cyakoze wowe upfanye ibitekerezo. Reka nkubwire hano hari Apfanye igitekerezo. Hindukira turebe, hindukira turebe oleyo. Mwapfanye ibitekerezo, ufite impano. Ese nta album wari ufite? Njyewe ubu ndayifite, ba Melody baranyu, abo mufana bano bose zateye. Barakwemera? Baranzi, ngenda umusitari, umuntu utazi rwa ruhanzi mu Rwanda. Umupira wa The Ben umwubahamo? Njye mwubaha. Umwubahamo wa mugabo we. Kandi mubwire akajambo gakwiye. Abize kandi umwubaha. Kamubitse akajambo. Uzi ko umupira nyiruka itari waje kwa wunyambika. Urasohoka. Azaze Great Hotel. Ako kajambo ninde wakavuze? Umuntu wese urasohoka, Imana iramuhana. Ninde wakavuze? Ni Bruce. Ba The Ben baramukubise asaba kidori. Imigabo n'imigambi myiza, ariko uzapfana imishinga myinshi cyane. Yego. Uzapfana imishinga myinshi. Wari wabona umuntu upfa kabisa? Noneho ndi kurwana n'umupfu. Ese narapfuye? Ngende uwo muntu kino kiyi kuzimu bro, uva hano ujye wumva amagambo ukanyurwamo ineza. Umura. Kuko niyo story yo mu kirwa narababaye, nkorera indangamuntu nishimye uko mbonye nkatugura indaya mu mutwe, nariheba inshuti nikaya inzara ibitweza ruhaya nyivura ababyeyi nacaguye. Wanjye ucubakanye ukarisarukira ucubakanye kuri kwaso. Ese urabona afite indi nkana nk'iyayo maniga? Kugenda natuze amafaranga wagahinja. Niyo mpamvu si inzobe nyine urabona. Natuze toni y'amafaranga wari uhinja. Ariko ntayo ifite, ubu twaganira. Ubu twaganira. Wanyaye ku kayiko k'ubunyobwa ka kandi babongeraho, ntabwo ari ku kayiko, ahubwo ni kungirwa buyiko. Ariko Abananga, we ntabwo wigeze umenya kuririmba ngo uduhe n'imirongo. Nanjye ndamuha kapero. Mukubite kabisa. Njye banyita Kabananga, Kabananga umureyo w'ukuri. Narabanye, mbana n'abantu bose bakomeye, mbana n'abantu boroshye, ngumya mbana King James, mbana na Tom Close, mbana na Tiger, ngumya mbana yo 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 from Muhima. Niba ufana Rayon, uri indaya. Wowe ufana Rayon, njyewe ureka nkubwire ikintu. Ibiganiro ngiye kubivamo, ndabona. Njyewe ufana Rayon utari, njyewe ufana Imana, wowe ufana Rayon, wowe ufana abana b'abantu. Urasabwa kwezwa kugato n'akarimi. Dore abantu mufana, dore ni gutya mwaba. Yesu araje rero, Yesu araje. Ngo Rayon ariko ninde ukina muri Rayon? Kuva mu byaha niko kujijuka, haje ibikomeye nawe ibirengezi usibye Yesu wenyine. Abaninira agiye kubaninira, ibiteye ubwoba bibagezeho. Mwezwe ku gato n'akanini, Yesu aje guhembera buri muntu wese ibyo agiye kumusangamo. Haje umweyo wo gukubura kubanze kumva no kumvira. Mumwegere, Yesu aje mumwegere. guhemba no guhana. Manurire suri mushiki wanjye rero, manurire. Mwiriwe neza. Urashaka ubuhanuzi burenze ubwo se? Oya, manurira, kuko bambwiye ko nzapfa muri iyi minsi, ndebera ko iminsi yo kuba Umuntu apfa kabiri se? Warapfuye, mubwira ibyo Imana imubwira. Ntabwo se ubwo mwabyumvise? Ntabwo twumva. Yapfuye. Mwumvise ko Imana ije guhemba no guhana, igiye guhembera buri muntu wese ibyo igiye kubasanga. Ariko nagiye nkora ibyiza cyane. Ngo Imana baninira yawe. bakanga kumva no kumvira, igiye Ariko disi kubaninira nagiye nkora ibyiza. ibiteye ubwoba bibagize. Amafaranga yashize nayagize neza. Mama, njyewe mbwira ikintu Imana iri kumvugaho. Kajya uriya ni umurebo wacu uravuruje. Twumve ikintu njyewe Imana igiye kumvugaho. Iri kukubwira ngo kuramo amaherena. Amaherena se? Amaherena barayarya, Imana irayarya, irayankuramo, irayarya. Yesu araje ni ukuri. Imana irankuramo amaherena, irayamaze. Ubu ntabwo uri umupede wowe? Njyewe. Ntabwo naba ndi gukora cyane igora n'umupede. Reka njye ndi n'umupede, sinago pede, ntabwo nta pede. Wakwiye nk'ayo maherena. Urayarya se? Yesu nubwo ataraza, ntabwo urupfu mu bantu rutinze ni ukuri. Njye ntabwo nzapfa mere. Ntabwo urupfu Njye rutinze. nipfa Imana izamana, njye se nzapfa? Njyewe ninapfa sinzapfa. Oya, azamera nk'indagara banitse ku ibati. Tuzamurya nta kibazo, indagara zavuyemo umuhumuro. Yesu utuye ahagana utuye. Uyu se aba Ukaza kunywera inka. Umuntu w'Inyarutarama abura urwabo, umuntu w'Inyarutarama mu bakire. Neza wagira ngo ni nkine nibagirwa aho navukiye. Niyo mpamvu njye nta kipe nzigera mfa. Rwa ruhanzi ndi umuraperi, ndifana. Ikipe se yakwemera ni iyi? Njye rwa ruhanzi sindi ikipe, ndifashije usi Nawe ubwawe uripfobya uri rwa ruhanzi koko. Narabanze mwe kabanze numva icyo abasaza baturusha sha, abafana ba Rayon binywera urwawe. Ese ko aribwo bushobozi bwacu wagira ngo ugere.